Yes, reka twongere tubasuhuze cyane mwese mukomeje kudukurikirana gahunda zacu gatanu kuri gatanu. Reka tubifurize ibihe byiza cyane muri nkoramutima zacu. Reka tubagezeho rero amateka cyangwa se menye byinshi cyane ku nkuru yagiye icaracara ku mbuga nkoranyambaga. Umugore wabaga mu gihugu cya Malawi bivuga ko yishe umugabo we. Menya byinshi cyane rero kuri uyu mugore bamwita Giramata Gentille, akaba ari umugore ufite imyaka 40 kugeza kuri uyu mwanya. Yavukiye mu karere ka Gasabo, akaba ari umwana wa gatandatu mu rugo rw'iwabo, akaba afite bakuru be cyangwa se basaza be bagera muri 4, akaba ari umukobwa umwe mu bahungu 5. Reka mabwire ko rero uyu nguyu yize amashuri abanza ku kigo cya APAPER, abahazi barahazi, naho amashuri yisumbuye yayize ku kigo cya Nyanza aho bita muri Saint Louis. Rero no kuvuga ngo uyu mugore uko inkuru imeze, urukiko rukuru rwa Lilongwe muri Malawi rwakatiye umunyarwandakazi Gentille Giramata igifungo cy'imyaka 40 nyuma yo guhamywa n'icyaha cyo kwica umushoramari Noel Emile Habimana wahoze ari umugabo we. Habimana yapfiriye muri Lilongwe tariki ya 17 Ukwakira umwaka wa 2022. Inzego z'iperereza zabanje gukeka ko yazize impanuka, ariko nyuma bigaragara ko yishwe ashyirwa mu modoka mu rwego rwo kujijisha ko icyo cyaha cyabayeho. Aya makuru akimara kumenyekana, Giramata n'umushoferi we witwa Rafiki Munyamagaju batawe muri yombi bakurikiranwaho icyaha cyo kwica Habimana babigambiriye. Mu kuboza umwaka wa 2025 urukiko rukuru rwa Lilongwe rwanzuye ko Giramata na Munyamagaju bahamwa n'icyaha cyo kwica Habimana, nubwo bashatse kwerekana ko uyu mushoramari yazize impanuka. Umucamanza Bruno Kalemba yasobanuye ko Habimana akimara gupfa, Giramata na Munyamagaju bajyanye umurambo we mu bitaro bikuru bya Kamuzu, babisaba gukora raporo y'ikinyoma igaragaza ko yazize impanuka. Kalemba yavuze ko ibyo bigaragaza ko aba banyarwanda bashatse kuyobya inzego za leta ya Malawi kugira ngo zitamenya impamvu nyakuri urupfu rwa Habimana. Ibyo bikaba biba icyaha bakoze uburemere bukomeye cyane nk'uko biteganywa n'amategeko yo muri Malawi. Ubushinjacyaha bwasabwe gutanga icyifuzo ku gihano Giramata na Munyamagaju bakwiye guhabwa nyuma yo guhamwa n'icyaha kugira ngo gisuzumwe. Nyuma yo gusuzumwa icyifuzo cy'ubushinjacyaha ku itariki 28 Mata, urukiko rukuru rwa Lilongwe rwakatiye Giramata igifungo cy'imyaka 40, Munyamagaju akatirwa imyaka 35 yo gukora iyi mirimo ifitiye igihugu akamaro kubera ko we yicujije. Umucamanza Kalemba yashimangiye ko icyaha Giramata na Munyamagaju bakoze kiremereye, asobanura ko Habimana yicishijwe intwaro. Bivuze iki rero? Bivuze ko abanyarwanda kuba mwakwambuka tukajya gutura hanze y'igihugu, urumva ahantu ibintu bigeze. Kuba wakurikirana umunyarwanda mugenzi wawe ukajya kumwicira mu kindi gihugu ntabwo ari byiza cyane. Gusa Giramata, uyu nguyu Giramata yakoraga muri ambasade y'u Rwanda hariya muri Malawi, niyo makuru ahari. Nyuma rero uyu mugabo Habimana baza gutandukana, ajya kwikorera ishoramari ritandukanye. Rero icyo yamuzijije nicyo kitaramenyekana cyane ngo kijye ahagaragara. Gusa nanone ubu tugiye gukora ubucukumbuzi kuri iyi nkuru, tugomba kubagezaho byinshi birambuye kuri iyi nkuru n'icyo yamuzijije kugira ngo tugende tumenya ese Giramata ibyo yazize ni ukuri, ese Giramata ibyo bamuvugaho nibyo. Gusa nanone biteye isoni, biteye n'ubwoba kuba ibintu bigeze kuri urwo rwego, kuba wajya kwicira umuntu mu kindi gihugu kitari n'ikiwanyu. Iyi yari inkuru ya Black TV 250. Mwese turabakunda cyane, muri abagaciro. Reka dukomeze tubashimire, mukomeze musangize n'abandi inkuru zacu. Like, comment, share, byose turabikeneye. Muri abagaciro. Hasta la vista, Victoria siempre. We can, and we will. We can, and we will.